twikubite muri za kiriziya reka tunyarukire mu muhango wo kwimika musenyeri itwa Jean Bosco Ntagungira uyu nguyu yabaye umwepiskopi wa diocese ya Butare ku munsi ku itariki 5 uyu uko kwakira uyu mwaka Ministre rero w'ubutegetsi bw'igihugu Jean-Claude Musabyimana yatangaje ko Leta y'u Rwanda igiye gusubiza bidatinze icyifuzo cy'abakristo ko kiriziya zamaze kuzuza ibyo zasabwe zafungurwa ibyo bivuze asubiza icyifuzo yari yagejejweho na Musenyeri Jean-Marie Vianney Gahizi igisonga cy'umwepiskopi wa Butare wasabye ko kiriziya zafunzwe ariko zikaba zaramaze kuzuza ibisabwa zafungurwa Ministre Musabyimana yasabye kandi abakristo gukomeza gufasha leta bitabira ibikorwa by'iterambere ibashyiriraho no muri gahunda yatangiye yo gukomeza gufatanya n'amadini n'amatorero kugira ngo aho bakorera ubutumwa n'ubutumwa butangirwa mu madini burusheho kubaka no kugirira akamaro igihugu indi bindi nashakaga kurebamo ni imibare na hoze mbona ya za kiriziya zafunzwe hafunzwe paruwase 47 na santrale 474 ntabwo ni ibya kiriziya gatulika ibyo byafunzwe muri gahunda yo gufunga insengero zitujuje bisaba santrale 474 na paruwase 47 hanyuma katedrale na paruwase bitandukanira bya kiriziya enda wowe ano mutambyo abubiri katedrale kuko se wowe ntabyuze katedrale katedrale ni inyubako muri kiriziya habamo habamo diocese akabamo na paruwase na santrale hey diocese ni zimwe nini diocese ya Kabgayi diocese ya Butare ya Gikongoro uko nguko nyine bavuga ururembo eh akazamo paruwase noneho ni ntoya kazamo paruwase 47 na santrale 47 ariko nje mfite ikibazo kuri ibi bintu bajya gufunga ntibafunze zimwe ngo izindi bazireke ba ahubwo noneho bakaje bagakoza igenzura kuko gusaba byo harimo n'abantu benshi bahoraga kuri RGB nigeze kujyayo nsanga bose bari kuhajya bamwe bikoreye bibiliya abandi bazihetse abandi bazifite mu ntoki nuko kandi itegeko na bibiliya biratandukanye tuvuga none se ko binjiye ha muri RGB aho batanga n'ibyangombwa bibiliya barayijyanye kugira ngo baze kubasomera muri Matayo 5 nuko aha rero ndabona batakarebye kuri kiriziya kusa kuba barasabye nibyo ahubwo mbere yo gusa mbere yo kuzifungura harakorwa iki hakozwe igenzura rusange ku bantu bagerageje kumesho ninga nimbabara niyo bakora igenzura bakavuga bati izi twafunze ni bande bakoze ibisabwa kuko hari nizo nabonye bafunguye hazana ruvejo no kuvuga ngo hari insengero bamaze gufungura kuko hari urusengero urino ruveje ari ku muhanda bari bararugize kubera rutari rwujuje ibisabwa ariko barabonye ubu ngubu barabikoze bajyamo n'urwirihetorero sinzi uko ryitwa macanguruka asazambona n'urwo bahehe mu rusekare nazo twabonye zihari mbambona babyina abona baseka ariko nkabona ntagare hano habereye isoko cyangwa igiki ni urusengero kandi abahuzwe zose zinsengero kiriziya rero ni byiza ko zasabye ariko mbere yo ko bazifungura babanze barebe nimba zujuje ibisabwa izo basanga zitarujuje ibisabwa sikume hakagufuri nikaba karaguye mugese turagura kandi ariko nta misigiti bafunze irahari misigiti irahari irahari da haruhari nabona gutuye muri muheno ariko imisigiti yo rero umugani nibadashyiramo imiyaga ngo boroshyemo nk'ikigali imisigiti yasigara ikora ni nk'iyi ntari ntari bibayifunge tuzajya gusengera kwa kadafi no kurona tarako imisigiti n'ahantu nyine hafi ya yose bayubatse ku butaka bwo ni nabo abantu nabonye batagira utujagari cha batagira iki oya baragerageza twitwa imisigiti no kuri nyabo uratuzi jeha jade reka tubwire numva tubwire wabwiye no musiramu mu rokore imisigiti ni nyinshi hari niyo bafunze hari n'abadafite gahunda yo kuvugurura
bakajya baterera kwa Kadafi abandi bakajya kuri Notarakom abandi bakajya nahandi ndumva imisigiti yo baguma bayifunze taruzuze byangombwa kuko bo rwose ni baranakora isuku ariko ibi bintu ministre Musabyimana yavuze abantu bose nyine bujuje bisabwa bakakorewe review cyane mbere yuko babafungurira bagomba kubanza kubakorera review bakareba ati bino twabasabye narabikoze bamwe bari gukorera online ahubwo ndashaka kumenya abantu bafungiye isengero bakajya gukorera online basenga ari kibazo bo bemerewe gukora insengero bazifunze kuko zitujuje ibisabwa none ndashaka ko namenye ko hari urusengero bafunze hanyuma nkajya kumva mu minsi ishize ko habayeho umubatizo babatirije hehe baririye hehe ukaristiya cyangwa igaburo ryera kandi barabafungiye urwo rusengero rujya kubatiza gute abantu bizi inyigisho z'umubatizo ryari kandi bari barabafungiye hari insengero zibatiriza mu mazi atemba hanyuma zibajyana mu mazi atemba kabana niyo yabatemba iyo bamaze gusenga iyo bamaze kubatiza ntibasenga hari zikodesha piscine z'amahoteli zisanzwe bakabatiriza hari ibyo ngibyo n'urusengero barukodesha bagakodesha sare bagasengeramo urujya kuri mese jihad abatizwa yabatirijwe ibyo ngibyo bitinda jihad yarabatirijwe buretse nimba urusengero bararufunze wende atoyesha hadu cyade arabatijwe ako cyade yafatijwe ariko je warabatijwe eserije wajya guhagarara ku gatuti kuririmba utarabatijwe ako suka bayidirija dirija wiye korale aho je ako je wihakanye umurimo w'Imana ku mugaragara ndashaka kumenya warambatije ndavuze ngo abatirwe mwaje ndagukubita icyokere nurangiza nawe nyoto ntabwo muri korani ntabwo gihagije yavuze ngo n'umuyisilamu murokore ngewe turi ku nsengero nje nta rusengero mfite iyo mba ndufite mba mpise mbabwira ibisabwa ni ukuvuga ngo nimba urusengero rwanjye bararufunze narangiza nkaba meze nk'aho nta kintu ndi gukora mu Rwanda ahubwo ndi umuturage ntakiri bishop cyangwa pasiteri narangiza nkajya kubatiza abantu muri piscine z'abakire z'amahoteli mbikora gute ntabyemerewe hari kibaba abantu abayoboke banje abayoboke banje rindira abayoboke banje bigiye hehe inyigisho z'umubati hari icyo kuri zoom cyangwa se hari ibi bintu babigenzura reka ikoranabuhangariza buri munsi naryo tugomba kubikoresha ntabwo ari ngombwa kuhura n'umuntu kugira ngo umwigishe none inyigisho z'umubatizo kugira ngo uhure n'abakristo mujye no kugira nuko mba muvuye ahantu musengera kandi noneho baramfungiye uri kumva buri munsi cyangwa buri wa gatanu abantu baza kwiga inyigisho z'umubatizo ku rusengero byarahagaze njye mbatije kandi ubwo iyo mfungiwe bituba byemewe abazaga kwiga ku wa gatanu musigaye muhurira kuri zoom bakiga yego bazarira hehe igaburo ryera kuri piscine babatirijweho ndakubwiza ukuri ibi bintu babireba isengero mwafunze nuko nta serivisi zemerewe gukorwa gukorerwamo no gukorerwamo memu no gukorwa si nkibangira pasiteri oya ntabwo kandi ntemewe nta rusengero mfite barabisobanuye baravuga ngo nta dini twafunze insengero zayo ubwo dushobora kujya gusengera muri hoteli tugasenga nimba nemerewe kujya kubatiriza muri piscine ya hoteli baramfungiye nemewe no gukodesha sare ya hoteli nkasengera ariko yujuje ibisabwa ntekereza ko ibyo bintu byemewe cyangwa kugenda ugakodesha ahandi hantu hari sare yujuje ibisabwa byose ku buryo harimo iyo sawundi purufu harimo ifite parikingi ihagije cya hegitari pasiteri wawe afite yampamyabumenyi basaba ya teoloji icyo gihe ntekereza yuko icyo bafunze n'urusengero rutujuje ibisabwa idini ryawe ntibarifunze hano kicukiro hari hoteli imwe ihari ifite parikingi yagutse kandi hakoreramo iryo torero uragenda ugafata iyo sare nimba ugiye kuyikodesha ijyamo abantu 200 ukamekinga shuwa ko urwo rusengero urashyiramo sawundi purufu abantu byibura baje guparika aho hantu baraparika bitari mu kajagari kandi batari bubangamire iyo hoteli nabo bantu bo bari buze guparika ugakomeza ibyo ukora ariko kuri aba pasiteri nabo badafite insengero zumu wa mugani wa regisi irakora abapasiteri babaye inzererezi n'abapasiteri bahise baba inzererezi ngaho
ariko hari n'abari basanzwe ngabwirwa mu pasteur w'inzererezi uri bukira muri piscine akambate ariko hari n'abari basanzwe ari inzererezi batagira n'insengero bashumbye bamwe birirwa kuri YouTube bavuga kuri YouTube basaze oya bari yabo nabasazi ari n'abapasteur b'inzererezi oya nabinzara bariya narakurikiranye ndo ndarona hoze mba nari maravugiganira umwe uri muri komite itanga ubugingo arimo aravuga ati ibintu yavuze ariko se komite itanga ubugingo ni ikora wa mugabo barura bajya mu ijuru oya rukarikiwe yaramenera hari uwo nahoze mbona arimo aramuvuganira avuga ati ibintu yakora iki yari ari mu mwuka yari amaze iminsi 40 mu masengesho atubwo nibyo Scovia najuru azabona ariko ijuru rituye mu buriri bw'iwabo ijuru riba mu rikaritsinda ushobora gusanga reba mu bibanza bya base nta wamenye hari umuntu ugeze kuvuga ngo kubuvuga yuko uri umugenzi ujya mu ijuru ko ntibivuga yuko wageze ngo udamarare byadumenye yarabatijwe koko wari uzi kubitenda hose ku Rwanda rwiza hafi ariko umuntu witwa Scovia ngo yaraye akuriye inzira ku murima Bishop aramubwira ati ngewe yabamukojeje nta mbabazi nzagusaba aramusaba iziki ariko reje nta nubwo nzigera ndeka kukuvuga igihe cyose nzaba mfite ibyo kukuvugaho cyane ariko reje uragira ngo ube nk'aba bantu bavuga ati uramvuga aho sha uzi icyo ndi cyo uzi icyo ndi cyo uzawumva cyaho uzi icyo ndi cyo z'ahantu byagiye bababwiye ushati sibyo ibintu ibintu abantu bihaye byo kumva ngo ngingo ndi kanaka ngo nagushoboye kumvuga ngo ndi reka niba koko umunyamakuru yarabonye amakosa ari muri urwo rusengero nimba arabonye ibyo ukora afite uburenganzira bwo kubivuga iryo juru rero utanga banza wiherewe ese wowe iryo juru ryo gutanga uramuvuga ni rugagi wasanga ribamo urarifite urishuwa ko no mu ijuru bakuze muri aba pasiteri b'inzererezi nakubwira gasa arabona ajyaga mbona bavuga ngo yagiye ngo mu ijuru ngo amara weekend yose ngo akajya ngo bamutembereza abona Yesu aho bakatiye ejo bundi ariko uramwibuka je wa wundi wavugaga ngo yanyweye amaraso ariko ndashaka kubaza rugagi n'abandi bameze nkawe kandi akoze imana bari muri komite itanga ubugingo ko ijambo ry'imana rivuga ngo ngo pasiteri muririmbye mu diyakoni nawe mu Kristo ukijijwe neza shaka intama yazimiye buriya rugagi ntari nawe nari mu ntama zazimiye abantu bagomba kujya gutahura njye urumva ntago ngiye sindi mu bantu baba muri iyo komite igenzura ngo abantu barazimiye cyangwa bazimiye oya tubwire nawe uri uwo kwa pasiteri gusa ikintu nzi neza ni kimwe urumva ahangaha ndasaba Antoine n'abagitwaza n'abandi bafite aho bahuriye no gusengera umurimo w'Imana nibasengere rugagi yatangiye ariko hari ikintu gihari kuko nimba umuntu atangiye kumva yuko nimba hari umuntu bagiranye amakimbirane atazajya mu ijuru uwe watumye ayo makimbirane aza azaryamo ko ari we nyirabayazana rero mana muri gusenga bantu muri gusenga ndumbwirira ubwoko bwanjye nimwe musenga ajya sinsenga genda senga na nimugoroba nari nagiye gusenga rero musengere uriya mugabo kuko ikigaragara iyo watangiye kuvuga yuko abantu batazajya mu ijuru kandi wigisha abantu kugira ngo bahinduke bazajye mu ijuru nawe ubwawe uba urimo uvuga ngo ntimuzajye mureba ibyo nkora mujye mwumva ubutumwa mbigisha ariko rero uyu mugabo watangiye guca imanza akamera nk'uzinye nigeze kubabwira ni hano mu Rwanda iki gihugu cy'u Rwanda hagize umuntu ufite uburenganzira ku Mana cyangwa kuvuga ngo abantu bajya mu ijuru hari abo yajya atamumurira abandi akabata muri Nyabarongo rero uyu mugabo watangiye kuvuga ngo uyu ntazajya mu ijuru ngo kubera ko yavuze gutya ahubwo bakanamurebye birimo n'iterabwoba hari ahantu muri Bibiliya bavuga ngo bazagera imbere y'Imana ati dawe twakoze ibi twirukanye abadayimoni mu izina ryawe twakijije abantu ngo Imana ibabwire ngo mumve imbere mwabivumwe Imana yangiriye mwese nigeze mbamenye buri Imana yangiriye neza kugira ngo nkomeze nkorane n'abapagani nka bayemi Imana ituzanira n'abakozi b'Imana tubasha no kuzajya tuvangamo akajambo k'Imana rero mureke babyi burusindenganye koko murumva ni ukuvuga hari ubwo azi diyoseze na za katedrali nuko rero iyo ibintu bije umuntu akumva byibura agahindukira nk'ubu ndashaka kukubwira ko tujya gusenga umuntu twigishe tukabasha kumva
uriya mu pasteri hejuru y'amagambo yavuze akavuga yuko abantu batagomba kubona ijuru kubera yuko bavuze ibintu uko babyumva nuko babitekereza uriya mu pasteri njewe najya gusengera yo nzi neza ko ndi buhinduke njye gusengera kugira abantu mu ijuru abamenya ko pasteri wari muri komite itanga ubugingo ntujeyo ndakubwiza ukuri ahubwo naho najya ubwo nagushaka ubugingo kuko nawe aracyabwerabwera muri iyi mihanda ari gushaka imana ubwo nawe meze nka Scovia ntabwo imana yayibonye urimo yatuka umukozi w'imana ngarabwera ariko se ubugingo bugenguruka muri iyi mihanda ubugingo butangirwa ku cyegipimo ahubwo se buhabwa nde mbizi n'abamufi uzi ko wagira ngo none se sibyo mbabwira rero dufite abapasiteri muri iyi mihanda ni ukuri kw'imana nta hantu batandukaniye n'amayibobo ku muhanda cyangwa n'abajadi birirwa muri YouTube nibaze dutwike bave mu nsengero kuko nabo baracya wowe uracyabwerabwera sha muri iyi mihanda nawe uracyasaba ati mana ndi umunyaminwa yanduye mfashe ukumva yuko ugeze ku rwego rwo gutanga ijuru direct ndakurahiye da reka tureke ibya twigire muri Congo ese kumbwira ngo tureke ibya rugacya tumareba kumbwira ngo tureke ibya rugacya oya mureke mbanze mbabwire reka banza tubwire mureke mbanze mbabwire cyewe uyu mugabo numvise ntaze kuntu umufasha